Dinox onje kugarukira akaba kuzani muungano bita cyacyana cyacyana nawe akaba ari gukora akazi kenshi cyane muri no minsi akaba ari kuzamura abapeti benshi cyane muri lebo akaba agiye gusinyisha umuhungu bita Masi. Masi rero nawe akaba yiteguye gukora akazi kose. Masi nguyu hano rwose aragaragara nk'umusore mwiza cyane hano akaba yiteguye gukorana na Legendary Pictures mu bikorwa bya byose izajya gukorera kuyamamariza ndetse n'ibindi bitandukanye. Harimo umukobwa bita Pado nawe hano ari mu kazi kose gakomeye cyane ibikorwa bya Legendary. Hano hakaba ari umuhungu uherutse gukora Extra Vince bakomeje kubonana na Ish Kevin mu video twinshi dutandukanye tuzi nka Tsikizoke aherutse gukora Extra. None ubu ngubu akaba ari kwa muganga w'amenyo yagize ikibazo amenyo abiri y'imbere arakuka. Ubu sinzi uko bigomba kugenda muri ino minsi, reka dutegereze bizaza ubutaha. See you again.